kuko njye ubwanjye nejo nagiye kubona ninjiye gutya mu cyumba njye nsanga France arimo arapakira ibintu byose ngo arashaka kwigendera. Muri kintu nakora gutsendwana nawe mubwira ko atazigera ava muri inji. Iyo muretse akagenda. Bishoboka bite se? Ntabwo nshobora kumukunda. Nambwira ko atazigera ava muri inji ko tuzaba n'iteka ryose kuko nta nashaka kuva muri urugo. Njyewe nzihimura kuri mukuru kuko mukuru niwe wamugiye mu matwi. Amutoza uburyo bwose kuko yantoroka akava muri urugo. Muri France iyo mureka akagenda. Ariwe unijyanye utamwirukanye. Urabizi neza ko kuva France yagera hano ari bw'ibibazo byose byatangiye muri urugo. Ntabwo nshaka rero ko azava muri urugo. Nshaka ko azahaguma. Uziko bizarangira mwicanye. Ko wamaze kumwemeza se? Namwemeje neza. Namwemeje kutaragera mu rugo. Ko wanze kumeba nyine? Kutaragera mu rugo. Wenda basanga afite ikindi gitekerezo gishyashya yungutse. Ako kitabari. Ariko se akabyita impungenge none. Kitabari cyo kundeka nta kibazo. Oya Davito we afite impungenge kuko uri kubitinza. Dame je te jure. Sekibi, sekibi we, waramemukiye. Ugenda byimenyera. Nongere ukuzana kunyicira umbaze ibyanjye, sibyo? Ntabwo nshobora kugira inama mbi France yo kujya gukora. Please. Sibyo? Tubyihorere. Ufite ibibazo ndabyumva ni byinshi, sibyo? Ariko umuntu wo udasigaye nyumva muri iyi minsi, sigaye numva nashaka no kuvugana nawe. Dewe nawe niba utagishaka kunyumva, sibyo? Nawe genda ndeke. Niba unasigaye mbwira ibyo, niba utanawe ushaka kunyumva mbabarira, tubyihorere duhindure ikiganiro. Niba udashaka kugihindura, haguruka ugende cyangwa ugiye ngusiga ahanga kandi ufite n'agasuzuguro, sibyo? Mbareke nkubwire France, uracyari umuntu w'agaciro imbere yanjye. None kuki ndi kukubwira ntunyumve? Nonese urumva ibyo bintu uri kumbwira byumvikana France? Witekerezeho wigira impuwe zo kuva umuntu wagutenda yaraguhemukiye ndabyumva ariko nanone yaramemukiye nashaka kumbwiza ukuri n'ubu ngubu ntaguhinduka n'uburyarya ehe mfata mbabarira kandi nigendere ndumva ubu byawe udashaka no kumva kandi ubyihanganire pe. Ah ni byiza boss. Meze neza. Salama salama. Mu rugo meze neza. Ah byagendaga pe. Twaherukana gakera. Ntabwo ujya wica amasaha kabisa. Ya. Bitrava bimeze bite se? Byagendaga pe. Nuko nari numvise telefone yawe bikaba ngombwa ko umuzindukira. Ngo numve gahunda ufitiye. Politiki impamagaye mba n'umufitiye gahunda nzima. Ya. Icyo ni cyo. Nagira ngo tuganire. Yego. Buriya nakubonyemo ubushobozi. Kubonye umuntu umuntu ashobora guha misiyo kandi ukayikora mu buryo bwizewe. Yego. Niyo mpamvu rero buriya twanaganiriye nkabwira promotion. Yego. Kubonye ko n'ubundi buryo bwo kukuzamura mu ntera. Yego. Nizeye ko wabishimye. Ya ndarabishimye cyane kuko ari akazi kanjye. Wagira ngo urakore seriya kabisa. Biriya ni ibintu byanjye. N'ikindi gihe nzabikora. Uburyo agiye gutohoza amakuru yahereye kuri zeru nta n'umuntu uzi uri bukwerekeza ukabigeraho. Biriya byanyeretse ku cyane bira ni ibintu bazemo igihe rero uko ngano ko nimeze mu myaka 20 20 nagira ngo rero tuganire hari izindi nshingano kandi zikomeye nshaka kugura. Yego. Tudrabo ya ndagira ngo ukurikirane ubuzima bw'urugo rwanjye bwose umunsi ku munsi, sibyo? Hano nta wundi muntu mu rugo, abantu bose bahabaga ubu ntabwo bagiye hari, ni wowe ugomba kuhaba na madamu mwenye. Ndagira ngo rero mfashe ukurikirana ubuzima bwose bwa madamu wanjye. Niba nashatse no gusohoka kugira ngo aranagiye, abashoferi bose nabahagaritse. Ni wowe muzajya mujyana mu modoka ukamutwara. Nta kibazo rwose byangombwa ndabifite. Niba hari umushyitsi uje wenda mu buryo njye ntazi wenda akaza ntunguwe nagiye mu kazi, ugomba kubanza ukamuhagarika, ukamubaza uwo ari we, ukamubaza ikimugenza, wakumva ari ibintu bidasobanutse ukabampamagara. Ukampamagara njye mbere y'uko uwo muntu wamwemerera kubona na madamu. Ndabyumva. Madamu nta kintu kimwe yemerewe gukora hano uhari. Nta telefoni yemerewe gufata. Telefoni ni wowe ugomba kuyifite. Yashaka kugira umuntu ahamagara akaba ari wowe umuha telefoni kugira ngo bavugane kandi mukavugana uri hafi. Ndabyumva rwose. Hafi ku buryo wumva buri kintu cyose kivugwa. Ya. Ndagira ngo rero ibi bintu uburyo bizakorwamo, urumva ni akazi katoroshye kagusaba no kuba hano ku manywa na nijoro.
nagusabaga rero ko niba bishoboka nagusaba ko wakimuka ukava mu rugo wawe ukaza ugaturana mu nzu hano hari ibyumba byinshi hano mu nzu ukaza ukaburi ugafata icyumba ukakibamo ku buryo uzajya ubasha gukurikirana buri kantu kose ubuzima bwose bw'urwo rwo rwandika gukontrola mu gihe naba mpari cyangwa ntari ariko ukabuhari ibyo bintu bari cyane birashoboka ko ya boss ari aho hantu harimo imbogamize akazi kumanka birashoboka nagakora ndebuko nga no kumfitira abana afite famiye afite n'abana bakuru hari umwana muto cyane wanjye witwa Mukamisha ntashobora kurarata namboro urumva ni ibintu bikomeye n'umudamu byonyine ifite umudamu nawe urumva ufite famiye abagomba kurara mu rugo wari ubundi buryo twabikoramo hajya nkakora gasukuye rwose ku mpango ariko nimbwo ukandika nkanyarukira mu rugo nanjye yangira inshingano nuzuzu ikibazo ngengera akazi kenshi kandi igihe kimwe kansaba kujya muri misiyo nkaba namara n'igihe nari hano mu rugo rwanjye icyo cyuho rero cyane injoro gishobora kuba cyazambyarira ibibazo kuko mu buryo ntabyifuzamo urumva n'uburyo madamu yagiye akavana mu rugo akagenda abonye amakuru yose uburyo yakugoye kuyageraho igihe cyose ashobora kwitwikira ijoro akagenda agakoramo ibindi bintu birenze ibyo yaba yarakoze ko maze kubona ibimenyetso byinshi yuko ashobora kuba hari ibintu arimo gutegura bitari byiza abiteguye mu ijoro byagenda bite niyo mpamvu nshaka ngo ube hano ku manywa uhabe na nijoro hano mfite amazu mfite ama annex ushobora kuba waza ukahabona umuryango wawe ni amazu manini rwose magari sinzi niba rwose ari cyose byagutera kuba wakimukira hano ukazana ngo ama annex hano ukayabamo hari ikibazo Bose rero reka nkubwire uko bimeze myaka ngezemo ntabwo nakwimura urugo ahubwo ureba ubundi buryo wapanga wenda njye nkora ku manywa na nijoro ngiye kubiganira na famiye tuganira n'umudamu n'abana banjye bakuru wenda njye nkora kuwa guhera kuwa mbere kugeza kwa gatanu uburyo kwa gatatu no ku cyumweru nanyarukira mu rugo nanjye n'ubundi nanjye aka kazi muri weekend kenshi mba ndi hano bamibere nagira ngo ngusabe nibura umfashe iminsi itanu y'akazi uyimare hano kumanywa na nijoro urugo rwa rwose niba ari n'ikibazo wenda cy'ubushobozi njye ubwanjye nkwemere ko nzajya mpaye ingwe ebyiri mpaye urugo rwanjye mpaye n'urugo rwawe nta kibazo kizavukamo rwose kandi weekend uzajya ufata iyo minsi ibiri uyimarane na famiye yawe kuwa mbere bari kugaruka mu kazi ni ukuri nyizera tutabona ntawundi muntu nigeze mbona bose ntacyo dushobora kubona nabonye urugo bose mwiza ngiye kubiganiraho na famiye ndabiganira n'umugore mubwire ko akazi kagiye guhinduka nabonye akazi gashyashya ngiye kuzajya ntangira kuwa mbere nkagaruka kuwa gatanu nimugoroba harara kwa gatatu no ku cyumweru ndaza kuguha igisubizo bana abona harimo karima kantu ntabwo yabyanduza batabyanga turabiganira niba naragwaye promotion mu kazi cyanze bikunze no yagiye abona ukuntu nzamuka mu ntera ndamubwira ko boss wanjye n'ubundi so reka tubigenze gutyo rugendo uvuge na madamu wicaze famiye wenda n'abana kuri basobanure ko byo kujya muri iminsi itanu uri mu kazi ni iminsi ya weekend uko ari ibiri ukaba uri kumwe nabo kandi ntabwo uri kubyanga ndabyizeye bana abana banjye turabiganiraho nabo bamaze kugira akenge so tutarabareka rero tubigenze gutyo ugenda uvuge na famiye yawe ubwo uze kurara umpaye igisubizo ndarara nguhamagaye kabisa ndarara nguhaye igisubizo ubyo baye byiza ejo mu gitondo wabyukira ngaka urarara umenye igisubizo rwose ndahita nkohereza umushoferi akuzane n'ibintu by'ibanze uzi buri hano sawa sawa so rero ugenda ubigana na famiye uguraze kumbwira ni sawa boss sawa sawa okay okay yewe bite byawe ko ndebaza wiruka winjira utanamucuhuje bimeze bite kandi ko kuri mushya hano ni byiza ni meza ko atinze gukora amasuku oya aya niyo masaha yanjye ahubwo wowe eh nanjye iki nicyo gi okay kandi uri mushya hano witwa nde se nitwa David ese kanyira neza nange ndi umukozi wa hano rero eh nange nkoreramo hano none se mva nyine nkubwire cyangwa shana uri nka nkabawe zanjye abantu b'abasore nkamwe nsigaye mbatinya muri abanyamavi gute se mva nkubwire nyine ubundi rero burayi ushaka kugira ngo wikorere akazi neza hano nta kibazo uba uriya mugore wa boss mugore wa boss uriya mugore wa boss uriya w'inzobe munini uriya ni umugore wa boss we ntubu nabireba ari ku buryo abameze abagira atyo mbona ari ibisanzwe kubera ko agira gutya so akuko biri kose ubona ko ari mwiza nawe se ubona asa n'abantu bose baba bacaracarana boss kubera ko ari mva shawe nari cyo tumva se ariko nawe uri mwiza da
Senzi niba mubibona umva nyine nkubwire. Hazi nawe nuzabe nk'abantu babagahanga cyano habaga abantu nyine. Bari bameze bato babaga. Hano rero haba kukoka. Urumva? N'umuhungu wari wungirije boss Ewan. Iberaga mu bintu cyabo nyine baraho. Bakati nguni bafunge nguni nyine ubwo se icyo utumva inkumi n'umusore ni ibiki? Ko ari igishyashya kiri muri ibyo. Wasanga buriya rero nawe iminsi mike ya dore nuko muza mwiyorobetse buriya nawe iminsi mike ushobora kuba wabakwiriyemo kandi rwose rwose ariko rero ukeneye nko kuntuma mba mpari kandi ntuzantinye ndagakobwa tu kubera hari nigiye hasi mba numva hasi gutse azi nuri kubyumva nyine ndi umukobwa kanyamukazi turasubiza sawa Sheri impamvu rero nagushakaga cyane ndagira ngo tuganire none tube kupeni sibyo ndifuza ko nakubwira ikiri ku mutima wanjye urabizi ko mukunda kandi nanjye ndabizi urankunda pe n'igihe tumaranye anga wanyeretse urukundo nta n'umukobwa nigeze nkunda nkawe ariko imibereho uburyo mbayeho n'icyo ntekereza ndakwinginze unyumve Sheri ndakumva none waba ubigeze ndifuza kuva hano pe uti ubwoba ndifuza kuva mfite ubwoba ibyo bintu twabyumvikanyeho ubusubigaruye utekanye nsinzira mwese nishikubuza gusinzira ndakwinginze mfashe unyemerere mve hano kubera ko ndaryama nkarota William yamenye ko nabyaranye na n'umugore we mbese mfite ubwoba si nkuko dufite ubwoba bw'iki koko sinakubwiye ikibazo cyose uzagira muri iki muri uru rugo nzagufasha kugikemura uzabikemura gute William naramuka bimenye eri gufite ubwoba gusa niyo yamenye ntacyo yagutwara sinzi impamvu ibyo bintu nari nzi ko twabyumvikanyeho byarangiye Sheri ndi umuntu mukuru ndakuze none se ikibazo ufite ni ikihe wumva kikuremereye gituma ushaka kugenda ngo abe aricyo duheraho ahubwo tugicoce cyangwa tugishakira igisubizo Sheri ngiye ko bwanjye ndumva pe najya gutangira ubuzima bushya wowe kuva aha ngaha ndumva bitakorohera ariko birashoboka ko nagenda tugakomeza urukundo birashoboka ariko ntabaye hano sibyo ko musaza wawe mfite ubwoba ko ashobora kuzanyica ndebe njye ndumva utagenda rwose sinshaka kujya kure ya maze kumenyera muri uru rugo ndumva sinzi ukuntu naryama ijoro rya mbere n'irya kabiri n'irya gatatu numva waragiye nyine udahari babarira rwose ugume hano niba ari n'ikibazo bizatuma ahubwo nicara na William mubwire mubwize ukuri ko dukundana ni ukuri byatuma mwishaza ngiye nkamubwira akaba abizi Shiri kuba twayambira ngo ugiye kundana si cyo kibazo sibyo ikibazo nakikubwiye mva mubwire dore ngiye nakubwiye ntabwo uzifata gutyo gusa ngo ugende nakubwiye buretse gatoya dupanga ibintu dushake inzu dushake business dutangire business ugende ufite ikintu ugiye gukora n'isi bakakanya ugiye guhita ugenda ujye he SEKIBI SEKIBI WE WARAMPEMUKIYE NARIMBAYEHO NTUJE N'UMURYANGO WANJYE NARUBAHWAGA UMURYANGO WANJYE WARASHE URANSENYA URANDIMBUYE SEKIBI